Makoze. Bena mbe aza kubashimira ko mwaje. Ikindi abakinnyi navuga ko tumeze neza turi tayari. Turabizi iyi match agaciro ifite, turabizi iyi match ayishobora kudushyira. Abakinnyi bose bari tayari, imyitozo imeze neza. So ndumva nta bindi bintu byinshi navuga. Usibye kuvuga ko abakinnyi bari tayari. Yego. Capitaine, ni iki navuga yuko igihe cyose abakinnyi twe tuba dushaka gutanga ijana ku ijana cyangwa se tukanarenzaho, kuko turabizi neza yuko ekipe yacu tudatanze ijana ku ijana ntabwo byapfa kutworohera. So icyo mwakwitega rero ni uko tuzaza dutanga ibishoboka byose kugira ngo tubone amanota atatu. Nk'uko nabivuze, murabizi neza yuko iyi match ari match ishobora kudushyira ahantu heza muri course turimo yo kujya muri AFCON. So numva ari byo ngibyo navuga. Murakoze. Na match yoroha, byo kuvuga ngo match kutworohera, byo match ntabwo izaba yoroshye. Match zabikomeye, ekipe zose iyo zije mu kibuga zishaka gutsinda. Gusa iyo ufite iyo avantage yuko ekipe uyizi, wabonye amavideo yawo, yewe mwakinnye wenda mu gihe kitari kinini gishize, navuga yuko aba ari avantage. Dufite na home advantage kuba turi mu rugo n'abanyarwanda badushyigikiye. Ntekereza yuko nabyo biri mu bintu bizadufasha, ariko match yo kuvuga ngo kutworohera, byo match ntabwo izaba yoroshye. Icyo nasaba abanyarwanda ni kuza kudushyigikira kuko navuga yuko ariyo match yacu ya nyuma hano mu rugo, muri campaign yo kwikarifiya kujya muri AFCON. So ntekereza yuko nta kindi gihe bagira motivasiyo yo kuza kudushyigikira kitari iki ngiki, kuko turabizi neza yuko imbaraga zabo ziradufasha muri match zashize, mwagiye mubibona. So icyo nabasaba ni uko ejo bazaza ari benshi, natwe turabizi neza yuko tuzatanga ibishoboka byose kugira ngo batahe bishimye.